Muraho neza nshuti nk'amaguru, amahoro y'Imana nadusakareho. Tubashimiye kuba mwarahisemo neza muhitamo uyu muyoboro dusangiye witwa Inkomarume. Uyu ni umwanya mwiza wo gusogongera ku mateka y'u Rwanda binyuze mu ngeri zitandukanye z'ubuvanganzo, ubwiru, ubucurabwenge, insigamigani, ibisigo, ibyegeranyo ndetse n'ibitekerezo. Njye ubibategurira kandi nkanabibagezaho ndi Inkomarume yanyu. Ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Uyu munsi twabateguriye amateka ashingiye ku igitero cya gatatu cyo ku Ijwi n'urupfu rwa Kabego. Igitero cya gatatu cyo ku Ijwi ari cyo cya 10 mu bitero bya Rwabugiri cyakabuwe na Kabego. Yamenye ko Rwabugiri yagiye mu bihugu bye bya kure biteganye no ku Ijwi byo mu Murera no mu Bufumbira, ndetse amenya ko anatabaye igikore ababonye umwanya wo kugaruka mu gihugu cye. Abatware Rwabugiri yari yasize abirukanana n'ingabo zabo bose bahungira mu Kinyaga. Abagaragu bo mu Kinyaga, Bugondi na Bacondo, ariko si Bacondo wo mu Ngangurarugo wagiraga ubwoba, ahubwo ni Bacondo wundi, ndetse we yari umuhutu kimwe na mugenzi we Bugondi. Bakurikira Rwabugiri ngo bamumenyeshe ibyabaye, basanga akiri mu mayira. Ababonye abahamagara mu byivugo byabo kuko bari intwari zogeye. Arababaza ati ni makuru ki ku nkiko? Bati ni mabi. Kabego yaragarutse kandi yabicikirije, abatware wari wasize ku Ijwi yarabamenesheje bose bateraniye mu Kinyaga. Ubwo Rwabugiri amaze kumva iyo nkuru arahaguruka atabara ubwo. Agenda hagati y'Abacondo na Bugondi ababaza neza uko ibintu biri. Abatware na rubanda bamuhomboka inyuma. Bageze i Nyamirunde arobanura ingabo zo gutera Kabego, ariko amato aba make kuko ay'i Rwanda yari ku Ijwi bari barayafungiye iwabo. Bakoresha aya Rwabugiri agenewe kumwambutsa n'ayo abanyakinyaga bari basanganywe. Ubwo ku Ijwi bari bateganije imitwe ibiri ihabwa amato kugira ngo ibuze ingabo z'u Rwanda kwambuka. Bari bazi kurasanira mu mato, dore ko hafi ya bose bari abasare, kandi Kabego yari yohereje umutasi wo kumumenyesha imigambi ya Rwabugiri. Nuko ingabo z'u Rwanda zitera Ijwi ziturutse i Nyamirunde, iza Kabego nazo zirazisanganira. Intambara ibera hagati mu Kivu, abashi barazimira nubwo bari imitwe ibiri gusa, inkeramihigo n'abatubuka. Iz'u Rwanda zari imitwe 7. Rwabugiri abonye ko gutera ku manywa binaniranye, yigira inama yo kujya aterayo nijoro. Nabyo ariko biramenyekana. Umutasi wa Kabego witwaga Cyabanyeri aha bene wabo ikimenyetso cyo kwerekana ko ingabo z'u Rwanda ziteye nijoro. Ati nibatera mu ijoro nzajya ncana umuriro ugaragara, nimuwubona namwe mubasanganire. Koko rero bateye nijoro, Cyabanyeri arawucana. Abashi bawubonye bati twatewe, nabo bafata amato basanganira Abanyarwanda babagarura hakuno, ntibashobora kwambuka. Bimara iminsi myinshi bimeze bityo, kugeza ubwo uwo mutasi yamenyekanye n'icyo kimenyetso cye. Babibwira Rwabugiri kandi bashaka no kwica uwo mutasi, ariko Rwabugiri aranga ati nzamwica nyuma ya bene wabo, buriya bunama bwabo bumaze kubaburira. Abanyarwanda bakomeza gutera nijoro uko bisanzwe kugira ngo umutasi n'abashi bene wabo bazabone ko ibyabo byamenyekanye. Bakagenda abashi bakabagarura, biba nk'imikino. Mu gihe Rwabugiri n'ingabo ze bakibaza uko bikwiye kugenda ngo bashobore gutsinda Ijwi, haziramo iby'urwangano rwa Nkundiye na Kabego. Kabego yari afite umugore w'inkundwakazi witwa Mwaregakiko. Uwo ni we wabanje kwangana na Nkundiye birakomera cyane. Uwo mugore akajya amuteranya na se Kabego, batangira kumvikana nabi ndetse bagatongana cyane. Bukeye Kabego aramutuka, Nkundiye ararakara, aragenda yifungira iwe, ntiyaba akigera kwa se. Uwo mugore wa Kabego akomeza kurega Nkundiye, abwira Kabego ati yarakwanze, dore ntakiza no kuguhakwaho, ndetse nutareba neza azakwica akuzungure, abe ari we uba umwami ku Ijwi. Kabego ararakara, atumira Nkundiye, aramubaza atubahe ko ntakikubona? Undi ati mbi wanjye. Kabego ati waba iwawe ntumpakweho? Undi ati none se konza ukantukana n'umugore wawe, uruzi ko najya nzanywa iwawe n'ibitutsi? Kabego ati ikigutera ibyo ni umurengwe, henga nkugabanyirize nibwo uzanyumva. Amutwara imisozi myiza yakundaga. Nkundiye ararakara cyane, bituma yanga Kabego byeruye. Muri iyo minsi rero Nkundiye atuma kuri Rwabugiri ati nanganye na data Kabego, yaranyanze, none unyihakire ndakuyobotse, kandi nzakwereka uburyo uzafata Ijwi bidatinze. Rwabugiri amaze kubona intumwa za Nkundiye aranezerwa cyane, abaha inzoga, abaha n'ihene, barayibaga, bararya. Bamaze guhaga ababaza ibya Nkundiye na se, arabimutekerereza byose, ndetse barusha abatasi be kumubwira byinshi. Rwabugiri nawe abatuma kuri Nkundiye atuzaze, kandi kuza kwawe ni ukwisanga. Intumwa za Nkundiye zijya kumubwira uko Rwabugiri yabatumye nuko yabafashe neza, mbese ziramurata. Nkundiye yumvise ko Rwabugiri yafashe abantu be neza, arabikunda, asigara ashishikajwe no kugambanira se. Ahaguruka iwe aza kwa Rwabugiri i Nyamurunde, barabonana, bamwakira neza cyane. Amwakira inzoga aramuha, baraganira biratinda, mbese barumvikana bihagije. Nuko Nkundiye amaze kunoza ubuhake arasezera arataha. Rwabugiri nawe asigarana umunezero, kuko yari amaze kwizera ko agiye gushobora Kabego n'ingabo ze. Kuva ubwo Nkundiye akomeza guhakwa kuri Rwabugiri. Icyakora yazaga rwihishwa. Aho bigeze banoza inama yo gutera ku Ijwi. Nkundiye atanga inama nziza irashimwa, abwira Rwabugiri ati kugira ngo utere ku Ijwi uhatsinde, ni uko ingabo zawe wazicamo ibitero bibiri, igitero kimwe kikaguma hano kuri Nyamirunde, ikindi kigahabwa amato kikazamuka ikivu cyose kigana mu Rusenyi, kigateza kuri Gishyita, kikambukira mu Ishya rya Mpembe, ingabo zikomokera mu Maramba, bagatera Ijwi bariturutse amajyaruguru. Aho ngaho ho mu Ishya rya Mpembe hari ikivu gitoya, kugira ngo bomoke mu Maramba. Ati ubwo ingabo za Kabego ntizizamenya ko igitero cyawe kindi cyaturutse mu Maramba kigatera giturutse igihugu ruguru, zizakomeza gushyamirana n'iziganditse kuri Nyamirunde nk'uko bisanzwe, naho izambukiye mu Ishya rya Mpembe zikomokera mu Maramba zizatsinda nta kabuza. Atariko muzarobanure mwohereze intwari nyazo. Rwabugiri n'abatware be bashima iyo nama. Noneho Rwabugiri ahamagara abatware be n'abandi bake azi ko ari intwari barimo Nkundiye, ababaza icyo akwiye gukora. Basanga ibyiza ari ugutera baturutse ahandi hatazwi. Nuko batoranya abantu b'intwari cyane mu mitwe yose, abashakamba, ingangurarugo, inshozamihigo, inyange za cyoya, abarasa Uruyange, Indinda, Intaganzwa za Nyirimigabo, Inzirabwoba n'Abarekezi, ba Nkundakozera, Imbanzamihigo n'Imbanzagukeba, za Ntizimira n'Ibisumizi, barumuna b'Inshozamihigo. Iyo mitwe yose yavuyemo intwari zirobanuye. Izo ngabo zisaga 500 zemewe na bose zerekwa Rwabugiri, arazishima. Arababwira ati ngaho namwe nimujye kundobanurira intwari mu bagaragu banyu, buri wese anyereke umugaragu we yemera ko ari umugabo koko. Koko rero barabigira, barabamwereka. Bari basanzwe bazwi. Izo ngabo zose Rwabugiri arazisezera ku mugaragaro, ati narabashimye, none nimutahe mujye kuruhuka. Mbahaye amezi 2, nashira muzagaruke. Ariko ayo yari amayeri yo kugira ngo ayobeze abatasi bo kwijwi be kugira icyo babimenyaho. Ubwo yabahaye Nkundiye, umugaba ari Gihana cya Barikage na Rutishereka rwa Sentama, bazamuka Ikivu bagana mu Maramba kwijwi. Ubwo bateye baturutse amajyaruguru yaho. Nazo ingabo zasigaye mu Kinyaga zikomeza gukinisha abashi nk'uko bisanzwe. Uwo mutasi nawe akomeza gucana wa muriro muremure nk'uko nawe abisanganwe. Ntacyo abashi bari bazi cyerekeye ko batewe, ahubwo bakomeje kurwanya Abanyarwanda, babona babashubijeyo bakagira ngo nabo basa. Aho amato amariye guterana, ingabo zirahamagarwa, zihabwa intwaro, zihabwa Rutishereka rwa Sentama w'umugaba w'ingabo muri iryo tabaro. Ingabo zifata intwaro, kandi buri muntu agafata agacuma k'amazi akagahagatira. Zikwirwa amato ziratabara, bazamuka Ikivu berekeje mu Rusenyi muri Kibuye. Bateza kuri Gishyita ahitwa Mwishya rya Mpembe. Abasare baharuhukira umwanya muto, ubwo hari mu gicuku cya nyuma. Abasare bamaze kuruhuka bongera gushumura amato berekeza ku Ijwi. Mu museke wa mbere ingabo n'umugaba wazo Rutishereka zomoka mu Maramba ku Ijwi. Ubwo bari bafite inyota nyinshi cyane, kuko amazi bari bahagurukanye i Nyamirunde y'impamba bari bayamaze, ibicuma birimo ubusa, kandi batazi aho abantu bo muri ako karere bavoma, kandi bagatinya kunywa amazi yo mu Kivu. Iby'Imana babona umushi waramukanye urugendo abatungutsemo, bamubaza aho amazi aba. Ati muri aka karere nta mazi ya rubanda rugufa ahari kuko hadatuwe, amazi ahari ni ay'ibwami kwa Kabego, nta wundi muntu ushobora kuyavoma. Bati jya kutwereka ahari. Arabajyana arahabereka. Ingabo zibyiganira kuri ayo mazi, batanguranwa kuvomera mu ducuma twabo, bamwe bagira ngo abe ari bo babanza kuvoma, abandi nabo akaba ari uko babishaka. Bose barangije kuvoma byahacikiye bakomata. Aho barangirije kunywa bavoma ayo kugira impamba bitonze. Bamaze kuzuza uducuma twabo bavugana uko bakwiye gutera. Bamwe bati dutere kwa Kabego, abandi bati dutere kwa Kimero umutware we. Rutishereka umugaba w'ingabo ati ntabwo ari byiza gutera mutyo, dore murashonje kandi kwa Kabego barakomeye cyane, ntimwahatera mumeze mutyo ngo mugire icyo mumara. Kandi no kwa Kimero umutware we naho harakomeye, ibyiza nuko mwatera amayaga yo hafi y'Ikivu, kuko ariho hari intoke n'indi myaka, mukwiye kuba ariho mubanza mukarya, mwamara gushira inzara n'inyota mukabona gutera kwa Kabego. Iyo nama barayemera bose. Bageze ku mayaga y'Ijwi basanga hari ubukire, barasana n'abaho barabanesha, bamwe bihina mu mazu, abandi bataburura inzina. Hakaba aho basanga imitobe mibisi, hakaba aho basanga imineke, byose bagatarura bakirwanaho, abandi bakajya mu mirima bagaca ibigori. Nyiringango niwe wabanje ku rwina rurimo inzoga imaze gushya, aterura ikibindi aricara agitega amavi yerekeza ku munwa, abandi bamuca hirya no hino ngo abahe. Babonye yanze gukura ku munwa, bahindura imihunda y'amacumu bajomba kuri icyo kibindi, inshunzi ziratungereza. Umuntu akajya atega umunwa, urushunzi rw'inzoga rukaboneza mu kanwa. Abandi batwika amazu amaze gucika, batema ibitoki n'ibigori banaga mu muriro. Birwanaho batyo kugeza ubwo bashize inzara n'inyota, mbese rwose bashira nyirarigi barahaga. Ingabo ziva ku mayaga y'ikivu zihuje ishyaka, zirakabuza zitera kwa Kabego. Zisanga yamenye ko yatewe kandi yagerageje uko ashoboye kose yitegura intambara, ndetse yari yateguye n'ubwihisho aramutse abonye ko asumbirijwe. Urugamba rurambikana, bakocaguranaho akanya gato, ingabo z'u Rwanda zisesa izo kwijwi, urwa Kabego bararutaha. Nanone birahacikira, abashi barwana ku mwami wabo. Abanyarwanda nabo babonaga ko hasigaye akantu gato bagafata Kabego, intambara ikaba ishize, igihugu kigafatwa. Ubwo rero byarahacikiye koko. Kabego yari afite ubwigobeko bwo kwihishamo mu gikari, aho bari bamutunganyirije bamaze kumenya ko ingabo za Rwabugiri zinjiye mu gihugu. Aho hantu hari hacinyiye cyane kandi hashyize ibihindizo mu irembo ry'igikari, abantu b'intwari cyane yatoranije ngo baze kumurwanaho barahateranira. Ingabo z'u Rwanda zigota urugo, bamwe basizana bashaka kurenga bya bihindizo. Ingabo za Kabego zibabera ibamba, ariko ingabo z'u Rwanda zirashega cyane, bamwe barwanira kurira inkike ngo basimbuke bagwe ku rugo, abandi bamaranira guca muri ibyo bihindizo byugariye irembo. Icyo gihe icyakoreshwaga ni imifuka y'amacumu banyuranyaga. Ubwo rero ari ingabo zateye ari n'izatewe, bose ntawasubiraga inyuma. Ariko ingabo z'u Rwanda zabarushaga ubuhanga bwo gukoresha amacumu, kuko bari bazi kuranga amacumu y'ababisha babo. Umushi yamutikura umufuka w'icumu, umunyarwanda akawuranga n'irye cumu akamutikura. Kandi abari bafite ingabo nabo bari bafite ayabo mayeri. Yabonaga ko umubisha amutikuye umufuka, aho kuwuranga ahubwo akaritega ingabo, yarihamya mu ngabo y'umunyarwanda rigateberamo cyane kuko yatikuranye imbaraga, mu gihe akirwana no kurishikuza ngo arishingure mu ngabo, umunyarwanda akamutikura irye. Ibyo bituma ingabo z'u Rwanda zigwiza intumbi n'inkomere mu babisha. Iyo ntambara yabaye akanya gato, ariko birahacikira. Intumbi n'inkomere byari bimaze kuba byinshi. Aho bigeze ingabo z'u Rwanda ziba kabutindi, zigigana zitanguranwa kurenga ibihindizo byugariye irembo. Muri iryo gigana Nturo wa mbere asakirana n'umushi witwa Burasa, nawe yari intwari batijana, banyuranya imifuka y'amacumu. Nturo amutikura icumu iruhande rw'umuhogo rimutunguka mu irugu. Burasa akubita akabuno hasi. Nturo aramwirahira ati nkwice Rusengatabaro mu ngangurarugo. Ubwo abasimbutse ibihindizo agwa mu rugo, n'abandi bagiganira inyuma y'ibihindizo bose, ndetse n'abari bagose urugo muri ako kanya baba bageze mu rugo bose. Icumu rirasabira, inkota zirashigisha. Ubwo Nturo yamaze kugarika Burasa imbere y'ibihindizo, yihutira kwinjira mu nzu Kabega arimo. Ageze mu muryango Ahagiganira na Rwanyonga, intwaro bakoresha bombi ari ingabo n'inkota gusa, kuko arizo zari zishoboye gukoreshwa mu nzu. Bahitana abo basanze mu mapfuruka, ariko uretse ko ari bo bari batanze abandi kugera mu nzu, n'abandi bo mu ngabo z'u Rwanda bari babari hafi. Uko bakazanye iyo mpambara, bacakira Kabego, bavuga ibyivugo, baramushika bamuta hanze. Bamwe bati ntimumwice, ahubwo tumushyire Rwabugiri. Rwanyonga ati none se ingabo ze zakomeza guhurura? Amukubita inkota ku ijosi, umutwe arawutendeza, ati nkwice Rutenguramivu rwanikira nkona rwa Nkusi, inshuti ya Rwabugiri. Muri ako kanya urwa Kabego rurashya, imiriro iba myinshi ku ijwi, imyotsi ibudika nk'igihu hejuru y'ikivu. Rwabugiri abibonye arahimbarwa, yogeza ingabo ze, ati abagabo ba Kigeli baratsinze. Dore ko ariko izo ngabo bari bazise bwa mbere. Ingabo za Kabego zari mu rugerero zihanganye n'iza Rwabugiri zari zasigaye i Nyamirunde, zibonye imyotsi hejuru y'ikivu, ijwi ryose ryahiye, bati twatanzwe mu ngo no mu bana, ibintu byaducikiye hejuru. Biruka bajya kuvuna ibyaba byasigaye. Bageze hafi yo kwa Kabego basakirana n'ingabo z'u Rwanda, kandi abo bashi bari baturutse mu rugerero bari benshi cyane kuruta ingabo za Rwabugiri. Abo ku ijwi bagota Abanyarwanda bari banamenye ko Kabego bamwishe, maze abashi barashega koko. Iyo ntambara yabaye kabutindi. Abanyarwanda bari bakubwe impande zose. Umugaba wabo Rutishereka abungura inama ati nimuterane imigongo, muhenerane nk'ababagara amasaka. Nuko barahenerana, bamwe bareba epfo, abandi ruguru, abandi hirya, abandi hino, maze basanganira ababisha babo biracika. Ubwo ingabo z'u Rwanda zabonaga ko ari nta kundi, ibyaba ari ukurasana bimazeyo, kuko ari nta buhungiro niba baganjwe n'ababisha. Abo kwa Kabego nabo bari bafite umujinya, bashaka guhorera shebuja wapfuye n'ingo zabo zatwitswe na bene wabo bapfuye. Ibyo aba ari byo bituma intambara ikomerera ingamba zombi. Ubwo byari nko ku manywa ya nyuma, ariko byagejeje ni munsi ingabo z'u Rwanda zimaze gutsinda ku ijwi birangiye neza. Ubwo rero ntibari bagifite akabaraga kubera inzara n'inyota, kuko uwo munsi wose bakoranye imbaraga bari bafite zose. Baratabaruka bageze ku mwaro w'ikivu, batera hejuru bati akacu turakarangije, akacu turakarangije, hasigaye akanyu, hasigaye akanyu rubanda rwa Kigeli. Rwabugiri amenya ko bamufunguje, aboherereza inzoga nyinshi cyane, ariko abashi bari basigaye mu rugerero rwabo bimira izo nzoga, bazibuza kwambuka ngo zishyikire ingabo z'u Rwanda. Umushi witwaga Rumashana wari umugaragu wa Rwabugiri aritanga rwose, arasana na bene wabo, arabamena, abanyuzamo izo nzoga azishyikiriza ingabo, ariko bimugoye. Ingabo ziranywa zirizitura. Rwabugiri aboherereza amato menshi yo kubambutsa, yohereza n'abasare kuzana ayo kwijwi yambutse, kuko nayo yari yabaye aye. Rutishereka umugaba w'ingabo z'u Rwanda yohereza abavuzi b'amacumu kwa Rwabugiri. Umwami akibabona agira ishyushyu kuko bari bamunogeye. Arababaza ati bite mu ntambara se bahu? Bati ijwi ryatsinzwe, urugege rwahiye, Nyakarengo yahiye, mu Maramba hahiye, ku Gishushu hahiye, na Kabego yapfuye. Abavuzi b'amacumu barakomeza bati Nturo Rusengatabaro niwe wabanje mu rugo Kabego yihishemo, amaze kugarika Burasa imbere y'ibihindizo, umushi wari wadindije ingabo. kugera kuri Kabego. Bati Rwanyonga, Rutenguramivu na Nturo bagiganiye mu muryango, batanguranwa gufata Kabego, bamucakiye baramushika bamuta hanze. Rwanyonga amukubita inkota ku ijosi, umutwe ugwira urutugu. Barakomeza babwira Rwabugiri bati ingabo wateje ku Ijwi ntabwo zigeze gukubitwa inshuro, nta n'umwe wigeze ahindagara ngo asubire inyuma na gato, ahubwo bose bahuje ishyaka barwana gitwari, barinda batsinda ari ntawe wakema. Abavuzi b'amacumu bakomeza kubwira Rwabugiri ibyabaye mu ntambara byose, bakamwogereza bati humura ufite intwari, nta kizakubuza gutsinda amahanga. Ingabo zaraye zambuka ijoro ryose, zomoka i Nyamirunde zijya mu macumbi yazo, zisezerana na Rutishereka umugaba wazo igihe cyo kwiyereka Rwabugiri. Zimaze kuruhuka neza, zambara neza, zijya kuri gahunda. Umugaba wazo azijya imbere, zijya kwa Rwabugiri, zituruka hirya ya Karubanda ziririmba indirimbo y'ingabo. Rwabugiri yicara ahagaragara ashaka kuzitegereza no kuzakira neza. Zikomeza kuririmba, zisesekara mu rugo ibwami zikiririmba. Ziheta gahunda zikurikiye uko inkike z'urugo zombi zihese. Zimaze kurangirira mu rugo zose ziricara, buri muntu mu mwanya we. Ubwo hari ku manywa ya nyuma. Rwabugiri abaha inzoga nyinshi, bamuganiriza ibyo bakoze ku Ijwi, arabyishimira cyane. Iryo joro rinogera Rwabugiri riba inkera y'intwari zitabarutse, arizo bise abagabo ba Kigeli. Muri iyo minsi nta wundi wongeye kugira icyo avugana na Rwabugiri utari uwo mu ngabo zitabarutse ku Ijwi. Ubwo Rwabugiri yari yariteguye ingororano nk'uko yari asanzwe abikora, arataramisha aho inkera irangiriye mu museke, ingabo ziva ibwami zijya ku biraro. Rwabugiri nawe atumira inka zo kuzigororera. Aho inka ziziye atumira ingabo arazigororera. Nyuma ajya ku Ijwi atanga ibibanza i Nyakarengo ho mu Maramba, arahubaka arahataha. Ijwi riramuyoboka cyane. Nkundiye akomeza kuba umutoni wa Rwabugiri, amuha gutwara ku Ijwi ararimuyoborera. Abari abagaragu ba Kabego n'ibyegera abasohoza kuri Rwabugiri, ndetse na Burasa wa wundi warasanaga kuri Kabego cyane, akimira ingabo z'u Rwanda, nyuma agakomereka uruguma rw'ijosi, urw'icumu yatikuwe na Nturo. Nawe yamaze gukira iryo cumu, asanga Rwabugiri aramuyoboka, aba umutoni cyane kuko Rwabugiri yari yaramenye ko ari intwari. Haciye iminsi Rwabugiri anyaga Nturo inka 60 n'imfizi yazo aziha Burasa. Uwo mushi azicana imbere y'ingangurarugo akimbagira. Baramubaza batugabanya inka za Rusengatabaro sha? Umushi yumvise iryo zina rya Rusengatabaro arikanga, kuko mu gihe yamucumitaga icumu yumvise amwirahira ati nkwice Rusengatabaro. Burasa ati Musengatabaro muvuga ni wa wundi wantikuraga icumu imbere y'ibihindizo ari inyuma yabyo? Bati niwe uwugabaniye inka. Wa mushi asanga Rwabugiri ati ngizi inka zawe sinatunga imizi ya muziro. Rwabugiri biramuyobera, aramusobanuza neza. Uwo mugabo aramusubiza ati bambwiye ko nyirizi nka ari Rusengatabaro. Si koko se? Rwabugiri ati ni ikivugo cye koko. Burasa abwira Rwabugiri ati ntureba iyi nkovu yo ku ijosi iruhande rw'umuhogo? Iri ni icumu Rusengatabaro yantikuye rirasohoka ubwo yakurasaniraga, nanjye ndasanira Kabego. Ati none se ibiramambu ndagororewe nawe Rusengatabaro anyagwe? Arongera ati ubwo se kunyaze Rusengatabaro ari we wakurasaniye, nkanjye warasaniye Kabego nzazimarana kangahe? Rwabugiri ararakara, abatware be baramubaza baturarakazwa n'iki ko akubwiye ukuri? Barongera bataraducyuriye, ariko kandi iyo ncyuro ye irahakirwa nturo. Izo nka urebe undi uzihera, Burasa amushakira izindi, nawe nturo uzaba umutegeka aho uzashirira uburakari. Nuko za nka Burasa yanze, Rwabugiri azihera abandi. Icyakora haciye iminsi mike yibuka ya ncyuro ya Burasa, bituma yibuka nturo. Rusengatabaro amuha inka 70 n'imfizi yazo, amuha n'imisozi muri Nyakare, ndetse bitinze amwegurira Nyakare yose. Burasa nawe ahabwa izindi nka biturutse kuri ya ncyuro. Nkundiye we amaze kwangana na se Kabego agahakwa na Rwabugiri, yaramubwiye ati ubwo umbonye ubonye ijwi, ntubyijane, ushoboye Kabego birarangiye, ariko ngusabye kundinda incyuro. Rwabugiri arabimwemerera ati uhumure ntawe uzagucyurira. Yihanangiriza abagaragu be ati mumenye ntihazagire umuntu ucyurira Nkundiye, uzamucyurira azabyiboneraho. Nkundiye aba umutoni wa Rwabugiri w'agatangaza, ndetse bituma yishinga agira agasuzuguro gakabije. Ibyo rero umunsi utarengwa aza gutongana n'umugabo witwa Giharamagara. Giharamagara acyurira Nkundiye ati nkabona uhakanywe n'amabya ya so. Nkundiye ararakara, aramena, asubira iwabo ku ijwi. Agezeyo aragenda ariyimika, asenyera ba bandi bari bagabanye ijwi, agarura igihugu cya se Kabego. Abatasi baturutse mu Kinyaga basanga Rwabugiri i Gatsibo mu Mutara ushyira Byumba. Bagezeyo basanga habaye ibirori bya Gicurasi. Ngo batunguke imbere y'akarubanda, Rwabugiri arababaza ati ni mahoro ki ku nkiko? Bati nta mahoro, Nkundiye yimye ijwi. Rwabugiri aherako arahaguruka ntawabajije, aboneza irembo ryose ati ibirori yarimo. Rubanda ruramukurikira, bamukurikiza n'ingobyi, ingoma zijya ku mugendo. Ubwo ateye ijwi rya Nkundiye, iryo haguruka rye niryo ryatumye abasizi bamwita Katabyagira. Ageze ku ijwi rero arwana nabo arabanesha, ariko Nkundiye ntibamubona, bamwishe ku kindi gitero. Nuko Rwabugiri araza inkera, arishima cyane, ashima n'ingabo ze. Mbese iryo joro.